ariko kugira ngo wampe kizame umbwire utari ko jewe uti yego uti nubwo nishe bwose cyagihe bishaga uti nanye ndashaka gutaha kandi ugomba no kunkorera ibingi umunyacyaha satanga kondisiyo wowe urakora ibyaha niba ushaka imbabazi mu kuvuga ngo urabanza no gutandukana n'icyaha mu mutima wawe ariko gihe utatandukanye n'icyaha nta gushobora guha abantu amabwiriza y'ukuntu bagomba kugufata kubera iki nubwo tujyaho tukabiganira tukarenzaho tugatanga imbabazi kayebite ariko ntabwo icyaha cyahindutse hawe nta kubabarira gushaka kugira ngo dutere imbere dutere intambwe mu gihugu cyacu cyubake ntabwo bivuze ngo turahemba abicanyi abantu bicanyi ntabwo ari cyo bivuze nta no bivuze ngo abakoze ubwicanyi wakoze neza ntabwo ari byo naho nuwoherereza amafaranga interahamwe nitukugwaho nawe tuzagukwa ntabwo nazahage ntabwo muze kumbabarira ntabwo ndi umudiplomati cyane babandi rero babahanze aha bababeshya bababwira ngo nushatse gutaha bakamubuza ngo buretse ngo ntutahe ngo ibintu biri hafi gutungana ngo bazabanza bavaneho Kagame ryari byanyuze mu yihe nzira se iya demokarasi se iyi ntambara se iyi barabashuka kubera ko none se mu mibare y'abazi demokarasi nagombaga gutorwa kuri kangahe hari imibare iraho yanditse rero burya muri demokarasi bavuga ngo bigomba kuba 68% cyangwa bigomba kuba bigenda bite ariko hari impamvu hagomba kuba hari impamvu iyo mpamvu nta wundi wayibaza utari wa munyarwanda ujya hariya gutora yiherereye akandikeho ibyo yanditse ari umunyarwanda wahamagaye ku ngufu ukamwinjiza mu cyumba ngo najye gutora atabishaka yageraho rwa rupapuro akandikaho ubusa ntirirwe agira icyo yandikaho cyangwa akaza akajugunya mu busa ukaza kubisangamo ariko niba abanyarwanda babihisemo igira uruhande umubazi wowe wimuvugira uramuvugira nkande icyo gihe hagiye gutora ntabwo hatora umunyamakuru ntabwo hatora abandi bita ngo ni human rights ntabwo hatora NGOs hatora umunyarwanda iyo umunyarwanda rero yakubwiye icyo atekereza ugomba kucyubaha cyangwa utacyubaha ibyo birakureba ariko ubuzima bwacu bwo bugomba gukomeza
ubuzima bw'u Rwanda, ubuzima bw'abanyarwanda bugomba kukomeza, ntabwo tubukesha abandi. Je kandi mu gihe nkifite inshingano ndayumva neza cyane, nicyo nshinzwe, nshinzwe umutekano n'ishema n'agaciro k'abanyarwanda. Nshinzwe no kubikangurira abanyarwanda ngo babyumve nk'ibi ndiho mbabwira. Umunyarwanda ushaka gutaha nshinzwe kubimukangurira, kubimushishikariza no kumuha icyizere ko bizamuhira ko atashye iwabo. Ariko kugira ngo we wampe ikizame umbwire utari ko jyewe uti yego uti nubwo nishe bwose cya gihe gishaga uti nanjye ndashaka gutaha kandi ugomba no kunkorera ibingibi. Umunyacyaha satanga kondisiyo. Wowe urakora ibyaha, niba ushaka imbabazi mu kuvuga ngo urabanza no gutandukana n'icyaha mu mutima wawe. Ariko igihe utatandukanye n'icyaha ntabwo ushobora guha abantu amabwiriza y'ukuntu bagomba kugufata. Kubera iki? Sinzi n'ibindi numvise by'abantu amafaranga uko ajya mu gihugu biteye ikibazo binyura muri Western Union n'ababijijwe. Ababijijwe se ariko muba ariko mwagiye n'ahantu muba ntimunakurikira n'ibihaba na hano mu Bubiligi ufashwe woherereza amafaranga a terrorist barakuzirika. Yeah. So what are you talking about? Muravuga iki? Western Union itangwa nka evidence. Na amafaranga umuntu yatanze yoherereza interahamwe. Interahamwe ni terrorist. Abisha abantu mu Rwanda. Nubwo tujyaho tukabiganira tukarenzaho tugatanga imbabazi kayebite ariko ntabwo icyaha cyahindutse. Hawena kubabarira gushaka kugira ngo dutere imbere, dutere intambwe mu gihugu cyacu cyubake, ntabwo bivuze ngo turahemba abicanyi, abantu bicanyi. Ntabwo ari cyo bivuze. Ntabwo bivuze ngo abakoze ubwicanyi bakoze neza, ntabwo ari ibyo. Ariko na bamwe mu bakoze ubwicanyi iyo babyicuza, iyo basaba imbabazi, abantu baraborosaho tugatera imbere kuko turashaka igihugu gitera imbere. Naho nuwoherereza amafaranga interahamwe nitukugwaho nawe tuzagukwa. Ntabwo nazahajye, ntabwo muze kumbabarira, ntabwo ndi umudiplomati cyane. Ibyo nahoze mvuga byo kubaka igihugu birimo kwihangana, birimo kubabarira, birimo kujya, ariko hari umurongo ntarengwa.
Niba ushaka kwimakaza umuco w'ubwicanyi mu Rwanda ntabwo tukwemerera. Nushaka kwimakaza umuco w'amacakubiri mu Rwanda ntabwo tukwemerera. Icyo gihe kandi nabyo hari uburyo busanzwe bubikemura. Muri demokarasi mu kubaka igihugu ibitekerezo birahangana. Umunsi igitekerezo cyo kuvuga ngo Abanyarwanda bakomeze baba bicanyi cyangwa bakomeze bayoborwe n'amacakubiri, umunsi icyo gitekerezo ari cyo cyiganje Abanyarwanda akaba ari cyo bakurikira, ubu Rwanda ruzabera utyo narwo nyine. Rwanda ruzabera utyo. Ubwo ruzaba ariko rwahisemo kuba rutyo. Ni ingaruka zabyo nyine. Ariko niba Abanyarwanda bavuga ngo turashaka kugira igihugu cyacu kimwe cy'Abanyarwanda. Niba Abanyarwanda bavuze bati turashaka umutekano n'amahoro. Niba Abanyarwanda bavuze bati turabishakamo amajyambere. Nibyo tugomba nabo gukorera tukabigeraho. Kugeza uyu munsi y'Abanyarwanda nzi nabashaka ibyo byose maze kuvuga. N'Abanyarwanda duhamagara bakajya mu matora bakajya gutora, burya iyo batora nicyo babatekereza. Babatekereza igihugu, ubumwe bw'igihugu, Abanyarwanda, turi Abanyarwanda. Babatekereza umutekano n'amahoro, babatekereza amajyambere, babatekereza imibereho myiza. Kugeza uyu munsi yewe icyo numva icyo mbona nicyo ngicyo. Undi uzavuga ati yewe mu burenganzira bwanjye kandi uko nzi demokarasi ahantu hose iba, niyo ushatse kwica udashatse uramwica. Oya, ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo, ntitwabyemera, ntibishoboka. Ba bandi rero babahanze aha bababeshya, bababwira ngo nushatse gutaha bakamubuza ngo buretse ngo ntutahe ngo ibintu biri hafi gutungana. Ngo bazabanza bavaneho Kagame ryari se. Ryari. Byanyuze mu yihe nzira se? Iya demokarasi se? Iyi ntambara se? Iyi barabashuka. Kubera ko abo babivuga ntabwo bazi u Rwanda, ntabwo bazi n'Abanyarwanda. Reka mbabwire, Abanyarwanda ni abantu beza cyane. Kubera ko na buriya by'amatora ashize mwabonye, mwarayibonye, mwarakurikiye uko bayitabiriye. Wenda bariya bamwe benshi bashobora kuba batari bari nabo kujyayo, ariko bagiriyeyo kugira ngo bahakanye ikinyoma cyari haze hari. Byari uguhinyuza abavugaga ibinyoma bajyayo ku manywa y'ihangwe barema bose.
Eh niko bimeze ndababwiza ukuri. Rero ushaka gutaka naze tujyane. Ushaka kwigumira hano nawe kandi. Ntabwo mubujije. Ariko cyo nakwifuriza nuko haguma ufite icyo ukora. Nuko haguma utari impunzi. Nuko haguma udakoreshwa butuka igihugu cyawe. Kuko gutuka igihugu cyawe n'ukwiyanga. Ntabwo uba wikunze. Naho ibyo baguha ibyo kukugaburira uze tukugaburira natwe. Iwacu buhareze.